Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze kuri Iyungure BTV. Nizere ko Noheli yagenze neza ku bayizihiza, kandi mbifuriza ko uyu mwaka tugiye gutangira uzababereye uw'ishya n'ihirwe. Nk'uko bisanzwe mbazaniye amazina meza y'amazina wakwita umwana w'umukobwa. Ubushize hari amazina twakoze ariko wakwita abana b'abahungu, abakunzi bacu badusabye ko twabashakira n'amazina wakwita umwana w'umukobwa. Uyu munsi rero twayateguye kugira ngo tuyababwire, ariko mbere ya byose hari abatubajije amazina ngo tuyabasobanurire. Tugiye kubanza kuyaheraho tuyasobanura, hanyuma ndagaruka nkubwira ya mazina meza byumvikana ko afite ubusobanuro bwiza wakwita umwana wawe w'umukobwa. Nguhaye ikaze. Izina rya mbere twabajijwe n'umukunzi wacu ni izina Eli. Eli ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo. Iri ni izina rikomoka ku izina ry'Igiheburayo Eli. Iri zina rikaba risobanura Imana yanjye cyangwa se Imana irafasha. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Alice. Alice ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura umunyimbaraga wo ku rwego rwo hejuru. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Jackie. Jackie iri ni izina rihabwa umwana w'umukobwa cyangwa se umuhungu. Iri ni rimwe mu mazina ari unisex, ni ya mazina ashobora kwitwa umwana w'umukobwa cyangwa se umuhungu. Iri zina rero rikaba rikomoka ku izina ry'Igiheburayo Jacob. Iri zina rikaba risobanura utwara umwanya w'abandi. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Eddie. Eddie ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bongereza, rikaba risobanura umurinzi w'ubutunzi cyangwa se inshuti y'ubukire. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Hans. Hans ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura umuyobozi w'urugo. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Hakim. Hakim ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Arabiya, rikaba risobanura umunyabwenge. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Chav. Chav ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Buhinde, rikaba risobanura umwiza. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Duncan. Duncan ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Scottish, rikaba risobanura indwanyi y'umwijima. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Ian. Ian ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura impano y'Imana cyangwa se Imana yangiriye ubuntu. Ubu noneho ngiye kukubwira ya mazina meza wakwita umwana wawe w'umukobwa. Izina rya mbere ni Liora. Liora ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura urumuri rwanjye cyangwa se urumuri muri njye. Irindi zina ni Zera. Zera ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura intangiriro nshya cyangwa se kuzamura urumuri. Irindi zina ni Siyera. Siyera ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Spanish, rikaba risobanura icyo mu ijuru cyangwa se ikirere. Irindi zina ni Stali. Stali ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bongereza, rikaba risobanura umeze nk'inyenyeri. Irindi zina ni Nolali. Nolali ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura uwubashywe. Irindi zina ni Ezia. Ezia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, Rikaba rifite inkomoko muri Persia, rikaba risobanura inyenyeri cyangwa se uwita ku bantu. Irindi zina ni Fiora. Fiora ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Italy, rikaba risobanura ururabo ruto. Irindi zina ni Iri. Iri ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Jamaica, rikaba risobanura umunyembaraga cyangwa se icyiza. Irindi zina ni Misi. Misi ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura umunyembaraga cyangwa se ubuki. Irindi zina ni Oriana. Oriana ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura izuba rirashe. Irindi zina ni Zia. Zia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Arabiya, rikaba risobanura urumuri. Irindi zina ni Livana. Livana ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura ukwezi. Irindi zina ni Elizia. Elizia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, iri zina rikaba rituruka ku ijambo ry'Ikigiriki Elysium, rikaba risobanura inzu yahawe umugisha. Irindi zina ni Alela. Alela ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura umumarayika cyangwa se ubutumwa buvuye ku Mana. Irindi zina ni Zia. Zia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Arabiya, rikaba risobanura urumuri. Irindi zina ni Zealia. Zealia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura ijuru cyangwa se izuba rirashe. Irindi zina ni Jodine. Jodine ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura gushima. Irindi zina ni Eta. Eta ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura umuyobozi w'urugo. Irindi zina ni Anisa. Anisa ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Arabiya, rikaba risobanura umunyakuri cyangwa se utunganye. Irindi zina ni Adra. Adra ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Arabiya, rikaba risobanura utunganye cyangwa se isugi. Irindi zina ni Luella. Luella ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura indwanyi. Aya niyo mazina naguteguriye uyu munsi wakwita umwana wawe w'umukobwa, niba nawe hari izina wumva twagusobanurira waryandika muri comment, hanyuma ubutaha tukazariheraho. Wakoze cyane kubana nanjye, niba nawe wakunze ikiganiro ugenda.